inyuma ariko. Irindi se? Irindi ntabwo. Ko tugusanze hasi uri gukora iki? Nta kintu ndi kuhakora. Ariko ndi kubona uri kurya. Ufite imyaka ingahe? Ufite imyaka ingahe? Mfite imyaka 2. Ufite imyaka 2 yose? Iyo mbega Marikusi. Iwanyu ni heze? Iwacu ni Nyagasozi. Buriya uterera uriya musozi wose ukajyayo? Kwago ufite umugore? Oya. Nta bana ugira? Ko se umuntu w'imyaka 2 yagira umugore? Niko Mariko? None se hano uri kuhakora iki? Ntacyo. Ntacyo. Ukora iki se mu buzima busanzwe? Ukora iki mu buzima busanzwe? Ntacyo. Nta kazi ugira? Uri guzerera? Uri guzerera gusa? Nari mvuye kuvoma, ntabwo ndimo kuzerera. Wari uvuye kuvoma? Amazi ari he? Amazi ari he? Ndayasize hariya. Uhita uza kwirira akavoka? Cyangwa uri kurya agapera? Mariko? Uri kurya agapera? Ehe, kutampaye se nanjye se mpa ako gapera. Cyambwira. Aha, reka nkubaze rero. Utuye muri uyu murenge, umurenge w'aha wita gute? Umurenge w'aha wita gute? Bawita mu Ruhehe. Mu Ruhehe. Akagari? Akagari ni aka Nyakabungo. Nyakabungo. Umuyobozi w'umudugudu waho uramuzi? Umuyobozi w'umudugudu waho uramuzi? Uramuzi? Umuyobozi w'umudugudu. Umuyobozi? Ntabwo umuyobozi ngiye mwibuka. Ntabwo mwibuka. None se iki gihugu cyacu kiyobowe nande? Perezida w'u Rwanda izina rye urarizi? Oya. Ntabwo urizi? Shatubwire. Ntabwo ndizi. Ntabwo urizi? Kubera icyo utarizi se? Ese utuye mu kihe gihugu? Utuye mu kihe gihugu? Mariko? Utuye mu kihe gihugu? Ni Nyagasozi. Iki ni ikihe gihugu urimo? Ni ikihe gihugu urimo? Ni ikihe gihugu ndimo? Mariko tubwiye ko ufite imyaka 2, sibyo? Kandi iyo turebye umwana w'imyaka 2 aba afite ubwanwa, nta bwanwa aba afite. Noneho ndi kubona ufite ubwanwa. Si ngubu ndi kubona? Ufite ubwanwa. Ese umwana w'imyaka 2 afite ubwanwa? Aba afite ubwanwa? Mbwira. Cyangwa ufite imyaka myinshi cyane ntabwo yibuka. Imyaka 2 yonyine. Imyaka 2 yonyine. Uzi kubara? Oya. Ngaho tubarire twumve. Ntabwo ngenzi kubara. Ntabwo wize? Dore n'umwana wabikubarira agiye ntabwo mbizi witwa Anje. Uriya mwana witwa Anje niwe ubizi kubara. Niwe wabikubarira. Ariko we ntabyo uzi. Ntabwo wigeze ku ishuri? Oya. Kubera icyo utagiye ku ishuri? Kubera icyo utagiye ku ishuri? Kubera icyo utagiye ku ishuri? Ntabwo nagiye. Ishuri uzi icyo aho riba? Ahantu biga uzi aho ni hehe? Ahantu bigira? Ahantu Anje yigira ni hehe? Ntabwo ngewe ndi. Ntabwo uhazi? Ntabwo uhazi. Biga ku mashuri. Ku mashuri. Ku mashuri biga iki rero? Biga iki? Yiga icyongereza. Aha, icyongereza urakizi? Ngaho tubwiremo tube tumve icyongereza byibura kamwe akantu kamwe. Sibyo? Tubwire icyongereza wize. Icyongereza? Icyongereza ngewe icyongereza ntabwo nakize vuba. Wakize kera? Ngo tubwire ibyo wize kera rero. Sibyo? Mariko, tubwire ibyo wize kera. Sibyo? Tubwire ibyo wize kera Mariko. Sibyo? Tubwire icyongereza wize kera. None se ufite ababyeyi? Ndabafite. Ufite papa na mama? Baba hehe? Baba. Baba Nyagasozi. Nyagasozi. Nyagasozi ntago ari n'aha ngaha. Ni hehe Nyagasozi? Nyagasozi ni? Ni hariya hirya. Hariya hirya ujya ujyayo? Ujya ujyayo? Ujya ujyayo kubasura? Oya. Ntabwo nijya kubasura. None se kutambaye agapfukamunwa? Nta gapfukamunwa ugira? Kubeshya ntabwo ugira. Ntabwo bigeze bakagura agapfukamunwa? Ubu ntabwo wakandura coronavirus? Oya. None se coronavirus urayizi? Urayizi? Ujya uyumva? Oya. Bayatayeho amapera? Niyo avuye kwirira? Ubu se ntashonje? Urashonje Mariko? Urashonje? Yego. Sha tubwire. Tubwire. Urashonje? Niyo mpamvu uri kwirira udupera hariya hepfo? Ewe. Niyo hari ayandi ngo tujye kumucira? Ubu se ahantu ntimwagwamo? Ari hepfo niho avuye kurya amapera? Habaye igiti se cy'amapera? Kanze ndebe. Ni iki ngiki ari kuvuga kimwe batemye. Ejo baragitemye. Bagitemye he Mariko? Baragitemye. Baragitemye none Mariko avuye kwirira iyo amapera. Mariko? Ukunda iki? Ukunda iki? Nta kintu ngiye nkunda. Ntabwo ukunda kurya? Ntabwo ukunda kurya? Nkunda kurya. Ukunda gusenga? Ntabyo ukunda? Uzi aho basengera? Uzi aho basengera? Oya. Ntabwo wazi? Ayiwe data we. Umugore yambwiye ko nta mugore. Ufite umugore harya? Nta n'abana? Abana ndabagira. Ufite bangahe? Mfite babiri. Babiri bose? None se wabakuye nta mugore ugira? Wabakuye nta mugore ugira? Mbwira. Wabakuye nta mugore ugira? Mbwira. Mariko, wabakuye nta mugore ugira? Tubwire sha. Tubwire wabakuye nta mugore ugira? Mariko, tubwire abana wabakuye nta mugore ugira cyangwa watubeshyaga ntawe ugira? Ntawe ugira? Oya. Ntawe ugira. Nta mugore ugira sha, wari mutubeshya wowe. Ntukajye utubeshya, sibyo? Tujye kubasura mu rugo. Tujye kugusura mu rugo aho utuye. Tugende? Tugende. Uraduha iki? Ese avuye kuvoma? Avomesha utubuni dutoya? Ntabwo ijerekani wayishobora Mariko? Ewe. Aracyari umwana kuko afite imyaka 2. Ufite imyaka 2? Unywa fanta? Unywa fanta? Oya. Unywa iki se? Unywa iki nkugurire? Unywa iki nkugurire? Unywa agafanta. Kwande warimo bihakana ngo ntago ukanywa? Mariko, nihe bacuruza fanta ngo tugende nkugurire? Ni ku kabari. Ku kabari. Ku kabari bagira iki kindi ukunda nkugurire? Ku kabari bagira iki kindi ukunda nkugurire? Bagira iki kindi? Ngira ariko. Bagira iki kindi ukunda ngo nkugurire? Fanta. Bagira fanta. Okay, reka nze tugende nje kuyikugurira. Unywa iyihe? Unywa iyihe? Unywa iyihe? Unywa ya yindi y'umweru. Ya yindi y'umweru bayita gute? Ya yindi y'umweru ngo bayita gute? Bayita fanta. Fanta gusa. Sawa rero ndagushimiye. Reka tugende nje kugura fanta. Urayinywesha iki? Urayinywesha iki? Subira utagwa, subira utagwa. Utagwamo aho ngaho ni habi. Oya, ni gatoya nawe karabyara. Mariko, urayinywesha iki? Mariko, fanta urayinywesha iki? Mbwira, urayinywesha iki? Ndayinywesha iki? Ndayinywerera. Ngaho taha, sibyo? Tugende tujye kunywa fanta. Urakoze? Sawa, turagushimiye, ngaho ugenda. Zamuka, ngo izamuke nta kibazo. Sibyo? Sibyo Mariko? Ariko ntabwo wigeze urwara amavunja? Nta nayo wigeze urwara koko ndakayibona. Ngaho zamuka nta kibazo. Turi kumwe? Sawa urakoze. Tugende tujye kunywa fanta. Siyo? Sawa urakoze.